ndagushuje wowe unkurikira umunsi ku wundi. Amazina yanjye ni Joy Murenzi. Nkaba ngira ngo uyu munsi tuganire ku ijambo ry'Imana, ijambo riri muri Samweli wa kabiri gatandatu umurongo wa gatandatu, umutwe wawe ukavuga ngo Dawidi agarura isanduku y'Imana mu rurembo rwe. Haleluya. Mbere y'uko dusomera ijambo rero, ndagira ngo duce gufite usenge. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje kuri Imana nziza. Wakoze kuba turinze, tukaba tubyutse amahoro, ndetse n'abadukurikirana nuko babyutse amahoro. Izina ryawe rihimbazwe. Reka rero mukunzi mwiza, uze ubane nanjye. Ngiye kuvuga iri jambo ntaba ari jye mukunzi mwiza, ahubwo uze ubane nanjye, kugira ngo ijambo ngiye kuvuga rimanuke risa n'imitima, rimanuke rigire ibyo byubaka. Mukunzi mwiza, ritanga amahoro mu yabayabuze, rikize indwara mu barwayi, rihumurize uwari urabuze amahoro. Urakoze kuri Imana yumva. Ni mu izina rya Yesu, amen. Ndabashoje rero mwebwe muri ku mpera z'isi, aho wari uri hose, ndagira ngo ubwire ngo Yesu ni umwami. Haleluya. Uyu munsi rero ndagira ngo nsomere ijambo ry'Imana riri muri Samweli wa kabiri gatandatu gatandatu. Ahangaha naho Dawidi agarura isanduku y'Imana mu rurembo rwe. Haleluya. Katubanze dusomere ngo wa mbere ho gatoya. Ngo bukeye Dawidi yongera guteranya ingabo zose zatoranijwe muri Isirayeli, abantu inzovu eshatu. Dawidi ahagurukana nabo, n'abo bantu bose bari kumwe na we bava i Bariyuda bajya kwenda isanduku y'Imana yitirirwa rya zina, ari ryo zina ry'Uwiteka Nyiringabo wicara ku bakerubi. Haleluya. Ngo nuko bakura isanduka y'Imana kwa Abinadabu ku musozi, bayitereka ku igare rishya, maze Uza na Ahiyo bene Abinadabu bacunga iryo gare. Haleluya. Rishya. Nuko barikura mu rugo rwa Abinadabu rwo ku musozi ririho isanduka. Haleluya. Ririho isanduka y'Imana, Ahiyo ayigiye imbere. Dawidi n'umuryango wa Isirayeli wose biyerekera imbere y'Uwiteka, bacurangisha ibintu by'imibereshi by'uburyo bwose, n'inanga na neberu n'amashako n'imyiro n'ibinyuguri n'ibyuma bivuga. Haleluya. Murongo wa gatandatu. Ngo bageze mu mbuga ihurirwamo ya Nakoni, Uza arambura ukuboko kuramira isanduka y'Imana, kuko inka zari zitsikiye, maze uburakari bw'Uwiteka bukongerezwa Uza. Uwiteka amutsindaho, amuhoye icyo cyaha cye, agwaho ngaho iruhande rw'isanduku y'Imana. Dawidi ababazwa n'uko Uwiteka asumiye Uza, niko guhimba aho hantu Peresuza na bugingo n'ubu. Uwo munsi Dawidi atinya Uwiteka, nuko aribwira ati, isanduka y'Uwiteka yaza iwangite. Dawidi yanga gukurayo isanduka y'Uwiteka ngo ayicyure iwe mu rurembo rwa Dawidi, ahubwo ayinyuza hirya, ayicyura mu nzu ya Obededomu w'umunyagati. Haleluya. Imara mu nzu ya Obededomu w'umunyagati amezi atatu, kandi Uwiteka ha umugisha Obededomu n'abo mu rugo rwe rwose. Haleluya. Impamvu usomye aha hantu, Yesu nashimwe cyane. Imana ntayitakura umuntu, nta nawe itamugeza. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Dawidi amaze kubona ko isanduka y'Imana yishe Uza ayikoze wagiye kuyiramira, yagize ubwoba, aravuga ati, ntabwo isanduka ndi bushyire iwanjye. Ariko tekereza, wowe ubwawe uravuze uti, isanduka nigera iwanjye nanjye ishobora kunkorera ishyano. Arangije ayicyamisha kwa Abinadabu. Haleluya. Muri ubu buzima bwacu
hari abantu babona inzira bo batanyuramo bakumva ko bari kunyuzamo. Haleluya. Ariko Imana yacu kwibona ntabwo ariko abantu babona. Yesu nashimwe cyane. Abantu babona nk'abantu ariko Imana ikabona nk'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ahari Abedomu yari ifitiye ubukene, yari ameze nabi, nta n'umuntu wavuga muryango wari ukomeye. Yesu ashimwe cyane. Ariko Imana igiteza ikibazo gukemura ikindi. Imaze kwicahuza, Dawidi yagize ubwoba. Yesu ashimwe cyane. Atinya kwitwariwe. Arangije ngo ayicamisha kwa Abedomu. Bivuga ko Abedomu ntako yari abiyimbereye. Ariko ntabwo yari azi ko yari mu bantu bemerewe kuba batunga bakora ku isanduku y'Imana. Kuko isanduku y'Imana ntabwo ubwoko bwose bwagomba kuyikoraho. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana igivana ahantu bene data. Nawe hari ahantu Imana yagukura. Reka nkubwire. Njya nkunda kubwira abantu ngo mu gihe ukiri ugihumeka ubure umukandida w'ibyiza. Nta muntu wabonaga ko Abedomu uko yari ameze yabona umugisha. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bibuke Dawidi ni we washaka gutwara isanduku. Arangije aravuga ati oya, ubwo itangiye kwicana rero reka nshaka kandi hano undi muntu witwara. Ntabwo nshaka gupfa n'abana bose, nshaka ko bagira gute. Haleluya. Ariko Yesu ni umwami. Yesu ashimwe cyane. Imana rero nje kubabwira ngo Imana ntawe itagukura. Muri situation yose urimo, mu bibazo byose urimo, mu madeni yose urimo, mu burwayi bwose urimo, Imana ntahandi itagukura. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Imana ikura ahantu igashyira ahandi, igivana ahantu umuntu. Haleluya. Haleluya. Mu burwayi bukomeye abantu babona ko ubwo burwayi budashobora gukira, ariko Imana ikagukiza. Yesu ashimwe cyane. Reka nkubwire, usomye hano hantu wahita wibaza ngo kubera iki Dawidi iyi sanduku yohereje kwa Abedomu, ko yari amaze kubona yishahuza, ni mpamvu ki atayitwaye mu bwami? Yesu nashimwe cyane. Ariko Abedomu maze kuyakira. Haleluya. Hari ubwoko bwari bwemerewe kuba bwakwakira isanduku, bwakora kuri iyi sanduku. Hari n'ubundi butari bwemerewe. Ntabwo bari bazi ko Abedomu ari muri ubu bwoko. Bwari ubwoko bw'Abalewi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Katukomeye tuhasome. Ngo bukeye babwira umwami Dawidi bati, Uwiteka yahaye umugisha Abedomu mu rugo rwe n'ibyo afite byose ku bw'isanduka y'Imana. Dawidi aherako arahaguruka ajya gukura isanduka y'Imana kwa Abedomu, ayicyura mu rurembo rwa Dawidi yishima. Nuko byagenze bityo, abahetse isanduka y'Uwiteka batambutsa intambwe esheshatu aho isanduku yahatambiraga impfizi n'ikimasa cy'umushishe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yamaze kumenya yuko isanduka aho yatashye babonye umugisha, icyo yakoze yaravuze ati reka njye kuyikurayo, kuko yari azi ko abahaye urupfu, yari azi ko nibafata isanduka nabo bari bupfe. Ko yari amaze kubona yishahuza aravuga ati n'uyu nayo uramuhita, reka njyewe nyireke. Ariko amaze kubona yuko bahawe umugisha, kandi ibiri itubwira iki? Itubwira ko bahaye umugisha Abedomu ndetse n'abashumba n'abantu be bose n'abakozi bose bahawe umugisha. Haleluya. Kubera ko bacumbikiye isanduku y'Imana. Hari igihe umuntu abona yuko aguhaye umuvumo nyamara aguhaye umugisha. Dawidi yari azi ko iyi sanduku iri bwica Abedomu. Yabonaga Abedomu ari umuntu w'umukene, ari umuntu udashyira, nubwo yapfa ntacyo igihugu cye cyaba gihombye. Yesu ashimwe cyane. Nje kubabwira yuko nta hantu Imana itakura umuntu ari nawe itamushyitsa. Ndetse ibyo bene data bagenzi bacu batwifuza cyangwa aho badusunikira, Yesu ashimwe cyane. Ari igihe umuntu akurangira inzira ngo inyuremo, ariko abizi neza ko iyo nzira yaguhitana, ariko Imana yo ikagutabarira muri ya nzira. Haleluya. Iyo Imana imaze gutabara rero, na wa muntu ahita avuga ati ariko nanjye uwaca muri iriya nzira buriya nanjye sinamera neza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Bene data ndashaka kubwira ngo na Abedomu ahangaha yari azi ko atahabwa umugisha.
Haleluya. Ariko uko isanduka y'Imana bari bayinyujije kugira ngo bari bayitinye bose. Ariko ayicumbikiye ahabwa umugisha. Haleluya. Hari ibintu abantu batabona ko bitaho umugisha wawe, nyamara iby'Imana yateganyije ko umugisha wawe. Yesu ashemo cyane. Haleluya. Reka Imana igukura mu buzima. Haleluya. Bwo gukubitika. Hahandi n'umuryango wawe kwibagiwe. Hahandi nawe muvukana abona ko ntacyo wavamo. Ariko Imana ikagukuraho. Yesu ashemo cyane. Ndabwira umuntu umurikira ngo wicike intege. Komera, shikama, ugume kuri Yesu. Haleluya. Uwo Yesu wakurikiye, abantu babona ko ntacyavamo. Uwo Yesu umugumeho n'umuveho. Haleluya. Yesu ashemwe cyane. Uza amaze gupfa kubera ko yayikozeho, kuko atari umutambyi cyangwa umurewi, abantu batinya gucumbikira isanduka y'isezerano. Haleluya. Hanyuma bahitamo kwijyana. Haleluya. Kwa Abedom, kuko yari umuntu usuzuguritse. Ntabwo bari bazi ko ava mu muryango w'Abalewi. Ntabwo bari bazi ko ava mu muryango wemewe kuba yakora ku isanduka y'Imana. Hari igihe ugaragara nk'usuzuguritse, ariko imbere y'Imana uri umunyamugisha. Imbere y'Imana, Imana ikwishimira. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana ntabwo ibona nk'abantu. Imana ntireba nk'abo. Haleluya. Uwo nguwo usuzugura umunsi ku wundi, ejo Imana yamwibuka. Haleluya. Isanduka y'Imana y'isezerano yinjiye kwa Abedomu. Ubuzima bwe bwahise buhinduka. Uwo batekerezaga ko isanduka y'Imana y'isezerano izamuhitana, ahubwo yababereye umugisha. Ikindi umugisha watangiye kugera no ku bantu bose babana nawe. Haleluya. Ugeze ku bashumba, ugera ku bakozi be. Haleluya. Imana ntireba nk'abantu, bene Data, kandi ntitekereza nk'abantu. Ibyo Dawidi yatekerezaga byari bihabanye n'ibyo Imana yatekereza kuri Abedomu. Ibyo Dawidi yatekerezaga byari bihabanye. Ibyo uwo muntu agutekerezaho bihabanye n'ibyo Imana igutekerezaho. Yesu ashimwe cyane. Bene Data, Imana irakora. Isanduka bari bazi kuri uhitane umuntu w'umukene nyakujya, ahubwo yaje guhabwa umugisha. Yesu ashimwe cyane. Wicike intege, komera. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mana Yesu we, ndumva nezerewe. Reka tugere ku ndi mugabo witwa Mefibosheti. Yarasuzuguritse cyane, ndetse yari ikimuga. Yaramugaye ibirenge. Imana igivana ahantu yitwa Debari, igivakura umuntu ahantu asuzuguritse, igikura umuntu ahantu mu bukene, ahantu hatazwi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Igivana Debari kwa Makire, kubera ko ise yari yaragiriye neza umwami Dawidi. Haleluya. Rero niyo mpamvu navuga ngo Imana ntabwo itakura umuntu. Hari igihe Imana ikwibukira ku kintu gusa gitoya. Haleluya. Cyangwa abantu iwanyu bagiriye neza kera, wowe uri mu buzima mubi, Imana ikakwibuka. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Itarisha Abedomu ikamumugisha, kandi Dawidi yari azi ko iri bumuhitane. Iyo Mana nawe yagukura ngaho uri. Iyo Mana nayo yagutabara muri urwo buzima urimo. Iyo Mana yaguhindurira amateka. Haleluya. Yatabaye Mefibosheti i Lo Debari kwa Makiri, nawe yagutabara. Iyo Mana iracyakora. Iyo Mana irahari, ntawe yagiye. Haleluya. Byaraziraga umuntu w'ikimuga kuba yasangira n'umwami. Ariko Imana yagutunze inkoni biramenyekana. Iyo Imana yagutunze inkoni, haleluya, abatakwakiraga barakwakira. Iyo Imana yagutunze inkoni, winjira ibwami. Iyo Imana yagutunze inkoni, unesha.
Haleluya, Bagoliyati wakuri imbere. Iyi Imana yagutunze inkoni unyura mu muriro ntagushya. Iyi Imana yagutunze inkoni, haleluya, ujya mu kanwa k'intare ntizikurye. Iyi Imana yagutunze inkoni, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndumva afashijwe. Muribaza Dawidi kuvuga ati, reka iyi sanduku nyishyire muri ya rugo. Umuntu yasanzwe ari umukene asuzuguritse, noneho umwongeraho n'urupfu. Haleluya. Ariko bene Data, reka mbabwire, wikangwa n'ubuzima urimo, wikangwa n'ibigeragezo ucamo, wikangwa n'ibyo byose, niyo miraba n'imiyaga. Bana neza n'Imana, tunganira Imana nayo izakugirira neza. Haleluya, haleluya. Ntabwo byari byemewe ko umuntu w'ikimuga yasangira n'umwami. Ntabwo byari byemewe ko umuntu uri irode bari konyine n'uko hari ameze yazava akaza kwicana ku meza y'umwami. Ariko kubera ineza se, haleluya, wa Mefibosheti yari yaragiriye umwami Dawidi, yaravuze ati oya, nimumuzane. Batinya kuba baramugaya ati nimumuzane, ati kandi kuva uyu munsi ntazi itegeko, azajya asangira nanjye ku meza. Iyo uri kumwe n'Imana usangira n'abatware, usangira n'abakomeye, wicarana na, haleluya, ngo igitukura ku cyavika twicaranye n'ibikomangoma. Ntabwo Imana ireba nkawe. Yesu ashimwe cyane. Hari umuntu wowe ureba ukabona arasuzuguritse, ariko ku Mana ni uw'igiciro. Hari umuntu ureba ukabona atakwicarana nawe, ariko ku Mana ikamubona ko iyo yakwicarana nayo. Haleluya, mbabwira, Imana yacu ni nziza. Mureke tuyikomezeho, mureke tuyikunde. Haleluya. Wari usuzuguritse, wari ikimuga, yasangiye yicaye ku meza y'umwami, barasangira. Uwo bari baje kubitsa isanduka y'Imana kugira ngo imuhitane, ahubwo yahawe umugisha. Bamaze kumenya amakuru y'uko yahawe umugisha, nabi bose baje kwitwara. Haleluya. Mu yandi magambo, bigizeho y'umugisha. Ntabwo Imana ibona nk'uko ubona. Ntabwo Imana ireba nk'uko. Ntabwo ijya gutanga umugisha ibanza kugisha inama umuntu uri wese. Haleluya. Iyo iza kugisha inama, ntabwo Abedomu baremeye ko ijya, kuko bari ko Imana yababwiye, ariko yarabihoreye. Haleluya. Yarabihoreye. Irangije umwana wayo umugisha. Imana ntabwo ikora nk'abantu. Imana ikivana ahantu igashyira ahandi. Wikangwa n'ibibazo urimo, wikangwa n'ibigeragezo urimo, wikangwa n'abo ngabo gusunika nk'uko Dawidi yasunikiye isanduka y'Imana kwa Abedomu. Wikangwa, haleluya, n'abo ngabo bavuga bati ntabwo wagera i Bukuru, n'ahantu wagera kuko urasuzuguritse. Ariko wari ikimuga yasangiye n'andi ku meza, kandi ntibyari byemewe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Iyi Imana igukunze, iyi Imana igutunze inkoni, ntawatera amahane. Haleluya. Ndumva nezerewe cyane kuko menye neza yuko Imana yacu itarobanura ku butoni. Iyo irobanura ku butoni, barakunze ku isanduka ijya kwa Abedomu. Haleluya. Iyi Imana ibirobanura ku butoni, haleluya, ntabwo Mefibosheti yakabaye yarasangiye na David ku same table. Oya. Imana yacu ishimwe. Sengeye umuntu wese muri aka kanya wibona kumva yuko asuzuguritse. Ndashaka kubwira ngo umuntu w'igiciro imbere y'Imana, wowe wireba ukumva yuko ukareba inyuma ukareba imbere ukabona ntaho wagera, ndashaka kukubwira ngo uzagera kure. Imana yacu ntabwo irobanura ku butoni. Imana yacu ntabwo ireba abakomeye. Imana yacu ntabwo iha umugisha aboroheje gusa cyangwa Imana ni Imana. Ireba nk'Imana, ikora ibikwiye nk'Imana. Icyo dusabwa ni ukubana na bene Data amahoro, no kugira urukundo rw'ukuri, no kugenda mu nzira y'Imana dutunganye, ubundi
tugategereza Uwiteka akaduha umugisha. Shalom, shalom. Bifurije kugirwa neza n'Imana, wikangwa n'ibigeragezo urimo, wikangwa n'ibyo unyuramo. Icyo nakubwira ni uko Imana igukunda, kandi uko abana b'abantu babona siko Imana ibona. Haleluya. Abana b'abantu bajya babona ibyiza bakabona atari wowe bikwiriye, ariko Imana yakubona ikabona ko ari wowe bikwiriye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ndumva neza rero muri uyu mugoroba. Hari igihe umuntu akuri akabona ko ahuruta utazahava, akabona ko situation irimo utazayivamo, ariko reka nkubwire, naha n'Imana itakura umuntu, nta nama Imana itashyira umuntu. Ibigeragezo byose unyuramo, nje kugukomeza nkubwira ngo naha n'Imana itakura umuntu. Haleluya. Situation yose urimo, ndashaka kukubwira ngo naha n'Imana itakura umuntu. Haleluya. Ibibazo byose urimo kunyuramo, Yesu arabizi. Haleluya. Ibibazo byose urimo kunyuramo, Yesu arabizi. Haleluya. Mifugo chati ngo niwe warasigaye, niwe warasigaye kandi asigaye n'akamuga. Mu yandi magambo baramurebaga ngo nta kizavamo, ariko Imana yamubona ikabona ko ari umuntu ari igihangane. Imana yamubona ikabona ko akwiriye kubaho. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kubwira ngo komeza ushikame. Kandi umenye ngo niba ukihumeka uri umukandida w'ibyiza, niba ugihumeka uri umukandida w'ibyiza, nje kugukomeza. Haleluya. Wowe urushye, wowe uremerewe, wowe unaniwe, wowe wumva ko byakuruhije, komerera aho ngaho, niho bigiye gutunganira, aho niho bigiye gusobanukira. Haleluya. Ndibaza yuko Yesu ashimwe cyane. Ndibaza yuko Mifibosheti ahantu yari ari byari bimaze kumugora, ndetse dore yari ikimuga, yari afite ibibazo byamurenze, ariko aho ngaho n'Imana yatangiriye iramutabara. Haleluya. Abudedomu yari mu bukene burenze, yari amerewe nabi, ndetse ku buryo ngo niyaza gupfa akicwa niyasanduka, ntacyo ntawari guhomba. Haleluya. Ariko mu ijuru hari Imana igitabara baretswe, hari Imana igizigataha ku muntu waretswe, yarangiza ikamuha umugisha, yarangiza ikamuremera amashimwe na bugingo. Ubu ngubu turasoma muri Bibiliya about Abedom, kubera ibyo Imana yakoze. Haleluya. Abamurebaga bumvaga yuko ibyiza atari bikwiriye, ahubwo bamubonaga ko urupfu ari bugomba gutahiwe. Nawe ngira ngo ubwire ngo hari abantu babona yuko urupfu rwatahi wawe, waba utakiriho, waba ukubitika. Ariko ndashaka kukubwira ngo ibyo abantu babona si byo Imana ibona. Nje kukomeza nkubwira ngo Imana irashoboye. Nje kukubwira ngo Imana nta itakura umuntu, kandi nta nawe itakugeza. Haleluya. Imana nta muntu itaha umugisha, umuntu wese yabona umugisha w'Imana. Waba uturuka mu muryango ukomeye, waba uturuka mu muryango woroheje, waba uri umukire, waba uri umukene, ndagira ngo ubwire ngo aho ngaho. Haleluya. Aho uri hari undi. Haleluya. Naho wavuye hari undi wahasubiye. Yesu ashimwe cyane. Nje gukomeza kubwira ngo hari Imana iri mu ijuru. Nje gukomeza kubwira ngo tuza utunganire Imana. Haleluya. Wuburira amaso ku musozi. Haleluya. Murimbyi aravuga ngo ndubure amaso yanjye ku musozi, ngo mbese gutabarwa kwanjye kwavaye. Arangira avuga ati gutabarwa guturuka ku Uwiteka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Arangira avuga ati ntizemera ko ibirenge byacu biteguza iyaturemye. Haleluya. Isi inzira n'igihunikira. Kubw'urukundo rwayo idukunda, ihora itubereye maso. Shalom, shalom. Ndabakunda. Komera muri situation yose urimo, waba uri muri gereza, waba urwaye, waba urushye, waba unaniwe, Yesu ni umwana. Nawe atakura umuntu. Ihanganire mu kigeragezo. Nyuma y'ikigeragezo hajya haba ibisubizo. Haleluya. Nyuma yo kwangwa hajya havamo gukundwa. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Iyo izabu ngo bayishyize mu muriro cyane nibwo igigerate ivamo kandi ikavamo neza. Reka rero dusenge. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda. Data, mu izina rya Yesu nongeye gushima, nongeye guhimbaza kuri Imana nziza. Haleluya, haleluya. Mwami mwiza, ndakwinginze kugira ngo muri aka kanya iri jambo umuntu uri buryumve rigeho rimukura kandi rigenewe mugeza. Mwami wari urushye, wari uremerewe, yumve ko nta Imana itakura umuntu itamugeza. Wari uri mu bibazo byamurenze, yumve ko Imana igivana ibibazo ikatanga ibisubizo. Mu izina rya Yesu Kristo, senze umugisha ku muntu wese unkurikira, senze gukira ku muntu wese urwaye unkurikira, senze kugenderwa n'Umwuka wera ku muntu wese unkurikira.
ndasenze data mwiza muri aka kanya umuntu nkurikira mu bitaro rambura ikiganza cyawe umukore umukize mu izina rya Yesu Kristo mwana isumba byose arawawe nyumva agiye kwiyahura data mwiza ari mu bukene ari mu bibazo bya murenze ariko niyumvira ijambo yumve ko nta Imana itakurana itageza umuntu senze umugisha kuri uwo muntu nkurikira rero senze amahoro mu mwami w'abami ndasenze kugira ngo data mwiza amaraso Yesu abatwikira abagote urinzi bw'Imana bubagote haleluya senze nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami w'abami amen amen shalom shalom ndabakunda cyane Imana ibahereze umugisha.